Okay, reka noneho dukomeze turebe kugira ngo dusoze. Haba habura kimwe nitwarangiza ibi ngibi. Tugiye kureba ku mwanya wa karindwi, hariho igipimo cya mesure huitième cyangwa se igipimo cy'8 ku 8. Ubundi burya iyo ibipimo biba bifite aho bijya guhurira, wamenye bimwe n'ibindi bigenda byoroha kubyumva no kubimenya. Igipimo cy'8 ku 8 cyo kigomba kuba gifitemo crochets umunani mbere y'uko tubona wa murongo ugabanya igipimo, ugabanya mesure nyine bita insoza gipimo cyangwa se barre de mesure nk'uko dukunda kuwita mu ndirimbo, mujya mubibona. Tuzanabereka turi gutanga ingero z'ibi bipimo turimo twiga, indirimbo birimo. Icyo rero tugiye gukora aha ngaha, ugomba kumenya ko izi crochets umunani zigomba kuba ziri mu gipimo cy'8 ku 8. Urugero, nk'uko twabibonye, iyi ni noire pointée. Kubera ko ikurikiwe n'akadomo yitwa noire pointée, kandi kubera ko ari noire pointée, ubu bisobanuye yuko ari crochets eshatu, kuko akadomo kaba kanganya agaciro na kimwe cya kabiri cy'inota gakurikiye. Ubu kano kadomo kanganya agaciro na kimwe cya kabiri cy'iri nota gakurikiye. Kimwe cya kabiri cy'iri nota gakurikiye ni croche. Izi crochets ebyiri rero ziri muri iyi noire, wongeyeho kano kadomo k'iyi croche, nako zaba zibaye crochets eshatu, ukongeraho zino crochets ebyiri zikaba crochets eshanu, ugahita wongeraho noire irimo croche ebyiri zikaba crochets zirindwi, hakiyongeraho na kano kadomo kanganya agaciro na croche, kanganya agaciro na kimwe cya kabiri nyine cy'iyi noire. Kimwe cya kabiri ni croche, ubwo zikaba zibaye crochets zingahe? Umunani. Ubwo ni kugira ngo mumenye ahantu biri kuva, twere kubivuga mu mutwe gusa ngo igipimo cy'8 ku 8 ngo haba harimo croche ngo umunani, ariko utabibona bitagaragara, kandi ari ibi ngibi nyine: croche ebyiri, croche eshatu, croche enye, croche eshanu, croche eshatu, croche zirindwi, croche umunani, ukaba ubonye kino gipimo. Uko bagitera rero biroroshye, ni ukuvuga ngo usa n'utera kane kuri kane ariko by'ama crochets: ta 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 ta, ukaba ubonye kumanura barre de mesure. Ni ukuvuga ngo rimwe, kabiri, gatatu, kane, rimwe, kabiri, gatatu, kane, rimwe, kabiri, gatatu, kane, rimwe, kabiri, gatatu, kane, kikaba kibonye kurangira ta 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 ta. Murebe ukuntu tuno du flèche tumeze, aribyo witegereza. Ufata ibi ngibi ukongeraho ibi ngibi, nibyo nyine: ta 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 ta, uko nguko: rimwe, kabiri, gatatu, kane, rimwe, kabiri, gatatu, kane, kuri mesure y'8 ku 8. Okay, noneho tugahita tugenda kugira ngo tugere ku musozo. Haraba hasigaye igipimo kimwe. Nk'uko nabibabwiye, twagomba kurebera hamwe uburyo icyenda bwo gutera ibipimo. Iki ngiki ni mesure à 10 huitièmes cyangwa se igipimo cy'10 ku 8. Cyo kiba kirimo crochets zingahe? Crochets 10. Nubwo twafashe croche tukazivanga na noire, ariko n'ubundi ni ibisanzwe. Hano harimo croche ebyiri muri iyi noire, hano hakabamo izindi ebyiri, ubwo zibaye enye, hakaba ino croche ya gatanu, hakaba iyi noire irimo croche ebyiri zikaba zirindwi, hakaba iyi croche ya munane, hakaba n'iyi noire irimo croche ebyiri, zikaba zibaye crochets 10. Biba bivuze ko 10 ku 8 bingana na cya gipimo twabonye cya 5 ku 8. Ni ukuvuga ngo ni ibi ngibi nyine ufata ugakuba kangahe? Kabiri. Iyo ugiye kubitera usa n'utera 5 ku 8, ariko ukongera ugahita ubisubiramo ukabikuba kabiri. Twabonye ko 5 ku 8 bayitera gute? Ta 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 ta, sibyo? Rimwe, rimwe, kabiri, gatatu, rimwe, rimwe, kabiri, gatatu, siko twabonye? Ariko noneho iyo bibaye 10 ku 8, ibyo bintu bikuba kabiri, ni ta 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 ta. Urumva niba 5 ku 8 byari ta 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 ta, ikaba irashize, ariko kuri 5 ku 8, ku 10 ku 8 ho, mbere y'uko bamanura wa murongo w'isozagipimo, uzasanga byikubye inshuro ebyiri. Babanje kongera nyine bakabisubiramo, bakabona kumanura wa murongo. Niyo mpamvu bayita 10 ku 8 nyine, ni ta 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 ta, mu gihe 5 ku 8 yari ta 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 ta, kikaba kirangiye, ukamanura wa murongo, kugira ngo abantu bataza kubyitiranya, bumve itandukaniro. Ibipimo biba bijya guhura, ariko iyo bibaze neza n'ubundi buri gipimo wumva aho gitandukaniye n'ikindi.